ampamagara ambwira ngo nirukanke ngo nihutane ibikoresho ngo kwa muganga ngo madama abamujyanye ngo ntarwariye. Ndababaza se ngo abaye iki, barambwira ngo ni ibisambo ngo byashe biramuniga ngo ndetse ngo ubu ngubu tuvugana ngo usibye gusenga ngo wenda kuhabona ari bushire mu mwuka. Nihuta ngera kwa muganga, nibwo nasanze kuko ibyamubayeho ari uko ariko nyine ngira ubwoba ndi kwa muganga, ntegereza Imana gusa ko ari iri bumutabare. Ko mbayeho muri ino minsi, yego ntabwo ibikomere byabura, nta nubwo n'uburibwe bwabura, ariko nyine ndaho ngaho ndi kunywa imiti, narivuje, ndaho nyine biri kugenda biza. Benshi mwabonye video aho umubyeyi wacuzaga serivisi za MTN yatambukaga ibisambo bibiri kamuniga, niwe uyu witwa Jeannette araza twibwiye neza birambuye atubwire nyuma kurokoka birabisambo byabigambiye kumugirira nabi uko ubu ngubu ubuzima bumeze, dore ko benshi banakeka ko yaba yaritavye Imana. Tugwaye ikaze kuri Bwiza TV. Murakoze. Ibwira abadukurikiye, babwira amazina naho tugusanze. Amazina yanjye ni Jeannette, muri mu murenge wa Remera, akagari ka Nyabisindu n'umudugudu wa Nyabisindu, mu karere ka Gasabo. Nyuma y'ira video yagiye hanahanwa ku mbuga nkoranyambaga, ibisambo birimo kugira nabi, benshi bazi ko witavye Imana. Oya, ntabwo napfuye. Babwire ubu ngubu ubuzima bayemo, niba urimo no kwivuza, uko ubayeho muri ino minsi. Ko mbayeho muri ino minsi, yego ntabwo ibikomere byabura, nta nubwo n'uburibwe bwabura, ariko nyine ndaho ngaho ndi kunywa imiti, narivuje, ndaho nyine biri kugenda biza. None dushushanyirize mbere yuko ndira video ibona bya bisambo bikuniga, haro wari uvuye, dushushanyiriza urugendo aho wari uturutse naho cyo ryo gukora muri la korodoro n'ahariho. Murakoze. Hari tariki 23 ku cyumweru, hari ku cyumweru kwezi kwa kabiri. Yego. Ubwo nari ndi mu kazi nyine nkora ubucuruzi bwanjye bwa MTN mobile money, ubwo ngubwo narakoze nyine, igihe kiragera numva ashatse kujya mu bwiherero. Ahantu nkorera hariya imbere y'amarembo ya Petit Stade mu Migina. Yego. Ndangije naramanutse, n'ahantu hari depo ya Burarirwa. Ubwo no kuvuga ngo abantu bahakorera baba bemerewe kujya kwihererera nyine aho ngaho nyine mu gikari cyo kuri ayo mazu. Ubwo nyine naramanutse njyayo, ubwo ngubwo ndimo kwinjiramo nyine aho ngaho mu gakorodoro ndi kugana mu gikari, nabonye abasore babiri. Mu kubabona ntabwo nigeze mbitekerezaho byinshi, ubwo nagiye kubona mbona baranaje, ndabibona ko baje, ntabwo nigeze ntekereza ko ari umugambi mubi bazanye, ahubwo natekereje ko baje kureba mugenzi wabo uri aho ngaho mu gikari uhatuye, cyane ko yaranahari. Ndangije nakinguye indi gate ndinjira igana ku bwiherero. Mpageze mu gihe ndi guteganya kubwinjiramo, numvishe inyuma yanjye meze nk'umuntu ukurikiwe. Nahise nkebuka, mu gukebuka nsanga nabo bahungu, nje nibwira yuko yenda nabo bashaka kubwiherera ari bwo bubazanye, kuko sinatekerezaga ko yenda baje kongerera nabi, kuko aho narindi n'abantu bari bahari bakinguye. Ubwo nahise mbabwira nti ngaho ni mubanze mu bwiherero. Baracecetse nta wigeze nsubiza. Umwe muri bo niwe wansubije, niwe wambwiye ati ese waturangira hano hari akayira katugeza kwa Thierry. Ndavuga ngo hano nta kayira gahari mwayobye, ahubwo hano hari ubwiherero, nahubwo nimusubire ku muhanda n'uwo Thierry simuzi, murabaza barabayobora. Nashigutse umwe yankubitse inyuma, afata ku munwa no mu ijosi araniga, n'undi atangira arakubita.
ariko ubona uhindukira ni nkaho bigaragara ko wari ugize amakenga ko baba batakwifuriza neza. Ntabwo nigeze mbitekereza kubera ko haba uwo muntu naketse ko baje kureba yari ahari, numvaga nta muntu wajya gufata kandi wajya gufata umuntu nk'ubu ngubu ngo agufatire hano, uyu muntu wa hano ari ahari. Ntabwo nigeze mbitekereza. Hari nko kuyihe saha? Nko ku isaha ya 10:40 zishyira 11, ariko ubwo umuntu avuga nka 11 z'umugoroba. Biriya birabaye birarangiye bagusize hariya, benshi twabonaga byarangiye usa nk'uwashizemo umwuka, kugira ngo have noneho kugera ino saha ukaba ukiri muzima, waje kuhavute? Murakoze kugira ngo mpave, ntabwo nahavuye numva, ahubwo ni ibintu nabwiwe nyuma. Amakuru bambwiye nuko bambwiye ko ubuyobozi bw'umurenge aribwo bwahankuye, ari imodoka y'umutekano niyo yahageze mbere, babona ntibajya kurindira ambulance, ubwo bantwara muri iyo modoka y'umutekano banjyana kuri centre de santé i Remera. Nawe wivurije? Nyine aho banjyanye niho nagiye, ndumva nibe nabyita nko kwicura cyangwa se kugaruka mu mubiri. Saa 6 z'ijoro zari ziri hafi, ubwo niho nasanze ndi kwa muganga ndimo amaserumu, bambwira ukuntu byanagenze. Ubwo ngubwo nyine nsanga bananditse na transfer zinjyana Kibagabaga, ariko ndababwira nti ndareka mbanze nje mu rugo ndataha. Ubwo nahise ntaha nyine nza hano mu rugo. Ukuza mu rugo cyakora umuganga yarambwiye ati nuramuka wumvisha hari ibihindutse uzaze tubwe transfer, n'ubundi bari bamaze kuyandika, saze tuyiguhe ukomeze ujye Kibagabaga ujye guca mu cyuma. Naraje kuwa mbere umunsi urira, kuwa kabiri nibwo numvishe bitari kugenda neza, nsubira kuri centre de santé. Nsubiye kuri centre de santé babashije kumpa transfer, ariko nubwo bayimpaye ntabwo nigeze nyivuriza, ahubwo ribu niyo yamvuje, kuko yamvuje 100%. Ubwo ni ukuvuga ngo nca mu cyuma mpabwa n'indi miti, ni Kacyiru nivurije. Ara impaka nyinshi abantu bagiye bajya babona bagukubita mu nda, bakavuga ati babagambire wenda kugira ngo babona waba wari utwite, benshi bagakeka ko benda bagamije kujya benda bagweza umwuka bagufatanye nuko benda wabukuriwe. Ayo makuru yo yaba ariyo? Ntabwo nari nkuriwe, no kubera igifu kinini. Igifu kinini? Nabo ubwabo bari baza hari yuko ntwite, kuko mu magambo bavuze uri mu maboko ya police, yabwiye uriya wapfuye ngo nakubite cyane mu nda, kuko nabo bikangaga ko ntwite, nyine bumvaga ko ntwite, ko nakubita mu nda cyane nshobora gupfa vuba bagahita bagenda. Ubwo no kuvuga ngo haba bo twabanaga hariya ruguru, hari abari bazi ko bayibona bakagira ngo ni inda nyine irimo umwana, ariko ntabwo nari ntwite. Nyuma ya biriya haje gusohoka ibitangazo polisi ivuga ko biriya bisambo kimwe muri biriya bisambo bibiri cyaba cyararashwe ubwo bagifataga kigerageza kurwanya inzego z'umutekano. Iriya nkuru yakira ute yuko umwe yarangije kuraswa undi akaba ari mu maboko y'inzego z'umutekano? Njyewe narishimye rwose, narishimye kubera ko ibyo ari byo byose nabonaga ninjiye mu butabera rwose, ninjiye mu kurenganurwa. Niyo mpamvu byanshimishije, byaranshimishije kubera yuko abagizi ba nabi bari bafashwe, kandi n'ubundi busanzwe iburyo ibihano by'ibyaha n'urupfu. Ubwo rero niyo mpamvu nge bitigeze bintera ikibazo, ahubwo nge numvishe barakoze icyo bagombaga gukora. Nyuma yose ubu ngubu ubutabera uzarega se cyangwa uzatera iyo ngiyo? Oya, ntago naterera iyo,
kurega bwo ikirego naragitanze muri ribu kirahari. Yego ugomba kuburana n'uriya waba ukiriho. Tugomba kuburana nta kibazo. Tukiri ahangaha batubwiye ni Jeannette, ariko umuntu ashobora kwibaza Jeannette ubundi asanzwe ari muntu ki? Ni umubyeyi se? Ni umukobwa se? Afite umufasha? Nabyo watusobanurira. Ndi umubyeyi w'abana 2 n'umutware ndamufite. Abana ubwo bangana iki? Umwana umwe afite imyaka 3 n'amezi 7, umuto afite amezi 10. Yego. Akazi ka buri munsi ni kariya ko gucuruza zira serivisi za MTN? Niko kazi kanje cyane ko nkamazemo n'igihe kitari gitoya. Kari akazi nitangiye kugakora mu 2011 nkirangiza segonderi. Ubwo ngubwo mu buzima bundi nagiye mpura nabwo naniga n'andi mashuri yandi nka kaminuza. Ntago nahwemye kutakorera MTN. No mu buzima busanzwe nyine yagomeje imfasha kubera yuko ibyo nashakaga haba mu masirabisi haba mu buzima bwo muri ghetto kurya uhashye nyine nge narakomeje ndayikorera kugeza na n'izi saha. Kaminuza warangije ikihe cyiciro? Narangije icyiciro cy'icungamutungo. Ubwo ni icyiciro cya 2 cya kaminuza. Warukomeje kuri MTN, ejo twabonye amafoto acicikana. MTN yabaragufashije iki nyuma y'ibi byago yagize? MTN yaramfashije gusa sinabona ukuntu mbivuga, ariko nabonye MTN nabonye rwose ari nziza cyane. Nabonye rwose gusa sinabona ukuntu mbivuga. Yaramfashije haba mu byo nagiye mbura, yabigizemo uruhare. Mbese yakoze imirimo ndetse n'ibitangaza. Ndanayishimiye kugira ngo niramuka yumvishe ibingibi yumve ko nanayishimiye cy'umwihariko. Twabonye baguhereza telefone n'igipfunyika hari wanze amafaranga bagusubijayo ibisambo bya byakwibye se cyangwa hari ikindi yahise ikuminjiriramo? Gusa ntago umuntu yenda yapfa kuvuga ngo yenda yagiye abitangaza cyane. Gusa narayishimiye ibyo yakoze. Kenshi ku mbuga nkoranyambaga twagiye tubona abantu bavuga ati uyu muntu niba akiriho rwose muzamutwereke tumufashe, niba niyo telefone n'amafaranga bamutwaye benda umuntu abe yareba akunda mukora fundraising we nakongera agasubira mu kazi ke ka buri munsi. Nabo bagira neza ntabwo bakugeraho? Oya, ntago nyine barangeraho, ariko buri abanyamakuru nyine namwe murabyumva ibyo ngibyo nimwe mujya mubidufasha. Ubwo ngubwo wabyumvanye ni wowe uzabangezaho. Kugira akazi kawe gakomeze. Ubu se wabonye akabaraga ku buryo wakongera ukasubira ku muhanda? Nagenda rwose buriya nuko ibintu bitaratungana neza. Ntacyo wanababwana nimero yawe niba nta kibazo ushaka kwiyamagarira? Ushaka mpamagara nayibabwira. 0788 59 73 43 7. Ibyakubayeho wabibona wese yakwibaza cyangwa se byamukoze ku mutima cyangwa byanamukora ku mutima kuri no sabe ko video iracyahari, ariko hari umuntu ajya gusenga buriya bakamubwira ati hari byinshi bizakubaho bakaguhanurira. Ese wowe nta buhanuzi bwarakubayeho kugeze kubikomoza kusenga cyane bene byakubayeho bikaba ari nk'iyerekwa ryaba ryarakubayeho mbere y'ibi ngibi? Oya, ubundi Imana hari ibintu byinshi ikora atari uko yabitubwiye. Hari n'ibyo ikora yabivuze, ariko hari n'ibyo ikora itabivuze. Ntabwo byose ariko ibivuga. Yes, hari ibyo ivuga ariko hari n'ibyo itavuga, ariko ikabikora. Ubwo rero nanjye rero biriya yabikoze itigeze bimbwira, ndayishima. Usengera hehe? Sengera muri ADPR. Iremera.
ubu se witeguye gutanga ubuhamya bwawe kugira ngo niba ari n'ubwafasha uzamufashe, haba ari abo musengana cyangwa se n'inyuma y'itorero usengeramo? Nzabutanga rwose, kandi buriya ubuhamya bwo n'ubusanzwe umuntu aba bufite, ahubwo buriya buba buri kwiyongera. Ubutumwa wagenera nk'abanyarwanda bose muri rusange nyuma y'ibyakubayeho? Ubutumwa nagenera abanyarwanda muri rusange ni uko dufite Imana ishoboye byose, kandi itagukuyeho amaboko nta kintu ibasha kuba. Kandi ubundi butumwa nshobora kugenera abantu baba bafite imyumvire nk'iy'abariya bahungu, ni uko nababwira ko nta cyiza kibirimo, ahubwo ikibirimo ari urupfu. Ni urupfu. Ibyiza rero ni uko bakora ibyo gukiranuka, kandi bagakura amaboko mu mufuka bagakora, ntibumve barya ibyo bataruhiye, kubera kurya ibyo utaruhiye burya ntabwo ari byiza. Ibyiza ni ukurya ibyo wakoreye, kubera nibwo uburiye neza. Nyuma yo kuganira na Jeannette wahuye na rya sanganya, tugize amahirwe dusanze n'umutware we mu rugo yarahari, nawe agiye kutubwira ukuntu yakiriye iriya nkuru ikomeye cyane kandi inababaje kuri benshi. Tuguhaye ikaze namwe. Murakoze. Nitwa Nizeyimana Jean Claude, niyo mazina yanjye, ngaba ndi umutware wa Tuyisenge Jeannette wo ibisambo byahohoteye. Murakoze. Iriya nkuru wayakiriye ute? Iriya nkuru ubundi nabonye telefone impamagara, ndi hano mu rugo iwanjye, hanyuma mbona telefone impamagaye inshuro enye, ari iya mukuru we, ampamagara ambwira ngo nirukanke, ngo nihutane ibikoresho ngo kwa muganga, ngo niho ngo madama abamujyanye, ngo niho arwariye. Ndababaza se ngo wabaye iki? Barambwira ngo ni ibisambo ngo byashe biramuniga, ngo ndetse ngo ubu ngubu tuvugana ngo usibye gusenga ngo wenda wabona ari bushire mu mwuka. Nihuta ngera kwa muganga, nibwo nasanze koko ibyamubayeho ari uko, ariko nyine ngira ubwoba ndi kwa muganga, ntegereza Imana gusa ko ari iri bumutabare. Ubundi mu buzima yataha akaza karangiye nijoro akajyanga nta kibazo? Akazi yaragakoraga agataha nk'ibisanzwe nta kibazo, nta n'impungenge yagiraga zo gutaha. Numva rero ibintu byabaye ngo byabaye ku manywa saa 10 zishyika saa 11. Nk'ingaruka byaba byarabagizeho nyuma y'ibi byabaye nk'umuryango, ingaruka ubona uretse ibira bikomere n'ingaruka z'ubuzima wenda umuntu atamenya kugera no saha, nk'izindi ngaruka byabagizeho nk'umuryango n'izihe? Birumvikana ko ingaruka zihari, kijyanye n'imikorere y'akazi yahise ihagarara. Birumvikana tutangiye gutekereza ko noneho n'ubuzima busa nk'aho buhagaze, bitewe n'uko ibya mbere cyo igishoro cy'amafaranga twakoreshaga ibisambo byarayatwaye. Numva rero izo n'ingaruka zabyo zigomba kutuzaho uko byagenda kose, uko byagenda. Jeannette bamwibye amafaranga n'iki buriya? Bamwibye amafaranga yose hamwe, yaba ari kuri telefone byose ni 250. 250? Ubu se biroroshye kongera kuyabona kugira ngo yongere atangire akazi? Oya, ku ruhande rwanjye ntabwo byoroshye. Ukabumva wasaba nk'iki, haba ari abadukurikiye cyangwa se n'abandi muri rusange ushobora kugira umutima wenda wo gufasha? Ubufasha cyo kuraba abanyumva cyangwa se ababonye biriya uko byabaye, n'umutima nama wabo icyo bakora bagikora nta kibazo, kubera ko ku ruhande rwacu natwe ni ibintu byaba byaratusheho tutabiteganyije. Jeannette mu igihe kingana cy'umubano? Tubanye imyaka 3. Mufite abana babiri nk'uko bitubwiye? Tufite abana 2. Yatubwiye ati ndakomeje ndakataje ngiye kurega, natanze ikirego. Ubu ngubu mwiteguye mute kukuza urwo rubanza? Tutegereje yuko ubutabera buzaduhamagara tukaburana nk'ibisanzwe, hanyuma niba ari abamucira urubanza bakamucira urubanza, tugategereza kizavamo nyuma yaho, natwe turategereje. Ubutumwa wagenera abanyarwanda cyangwa se n'undi waba ufite umutima nk'uwabira bisambo? Ubutumwa nabagenera cyane cyane ndahera ku bantu intagondwa zisa nkaho zigize karakajyahe muri iki gihugu cy'u Rwanda, yuko uko byagenda kose bakwikora ibyo bashaka mu gihugu,
bakahohotera abaturage bakagira ute yuko inzego z'umutekano ziri maso uko byagenda kose bazabafata. Iminsi y'umujura ni iminsi 40, byanga byakunda bazafatwa. Ikindi nagenera abaturage b'u Rwanda cyangwa se umuturage wese wabunyumva kiramugena no kuba maso, akajya aba maso ya mugenzi we kandi akirinda gukorana n'ibisambo.